Ushima ukomeza ukana subscribe. Uyu munsi nongeye kuba nakubwira ibintu bituma telefone yawe itabasha kuba yabika umuriro mu buryo ushaka cyangwa se mu buryo bworoshye. Dore ikintu cya mbere kizatuma telefone yawe itabika umuriro ni uko wayicaginga ukayuzuza 100%. Uko ugenda uyujuje 100% telefone yawe icika intege ku buryo kubika umuriro bigora, ugasanga umuriro uhora ushiramo kubera ko wayiciye intege wayishize kuri charge ukayuzuza 100%. Ikintu cya kabiri kizatuma telefone yawe itarambya umuriro ni ukuyifata ukayihaza ku muriro ikagera mu gitondo yemwe ikuzura, ndetse yamara kuzura ikaguma kuri charge. Ibi ngibi bizatuma ubushobozi bwa batiri ya telefone yawe bushobora kuba bwagabanyuka, ndetse bimwe bibe byatera ndetse bitume batiri ya telefone yawe iba yacika intege kandi ntibe yashobora kubika umuriro neza. Ikindi kintu kizatuma telefone yawe ishobora kuba yacika intege no kuyicaginga irimo zero. Niba uzi neza ko ufite telefone yawe, irinde kuyicaginga irimo zero, kuko nuyicaginga irimo zero ubu ubushobozi bwa batiri yawe uba warangije kubuca intege ku buryo idashobora kuba yabika umuriro habe namba. Niba ushaka rero kugira ngo telefone yawe ibe yarambye kandi ibeho mu buryo ushaka cyangwa se bwiza, wicaginga telefone irimo zero. Ikindi cya kabiri nakubwira ni uko niba ushaka kugira ngo urinde ubushobozi bwa batiri yawe ibe yabika umuriro, ni ukuba utayiraza ku muriro. Ugomba kuyicaginga byibura ikagera kuri 90 warangiza ukayikuraho. Abantu mwese mukunda gukoresha telefone za smartphone murabizi, iyo ucaginze telefone ukayiraza ku muriro, rimwe na rimwe hari igihe bavuze ko uri buyikureho igihe runaka, ariko ugasinzira itanayikuraho cyangwa se ukibagirwa ikararaho, kandi si byiza. Amabwire ngo mwe mwakomeje kunkurikirana mukomeze kugira ibihe byiza, duhere muri tips zikurikira. Iyi ni inama nabagiraga, niba ni ngombwa kandi subscribe. Ndabashimiye.